I would say I like to play above the rim a lot. Uko mubibona turi mu mukino wa basketball tugiye kugirana ikiganiro kitari kirekire na Shema Osborn akabari umukinnyi w'ikipe ya APR Basketball Club iheruka kwegukana igikombe cya Shampiyona. Uyu ni umwe mu babigize mu ruhare kuko ku mwanya w'ubusenta ni umwe mu bitwaye neza cyane kandi nizere ko mwamubonye ndetse muramutse. Tugiye kuganira byinshi kuri we, tumenye byinshi ku buzima bwe n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Twe turi hano kuri Kigali Universe akabari ho tugiye gukorera iki kiganiro. Meze neza? Ari kubundi umugane akajya mbona n'abafana bawe ba assistant n'ikibaza bambaye Ozi. Ni Osborn wahininye cyangwa ni brand yawe isanzwe? Ni Osborn nahininye. Iryo zina ryoreye abantu. Yego, ubundi se tugusanze hano wenda uraho muri off season, gahunda yawe buriya y'umunsi ibiteye ite ku mukinnyi nawe wa basket gutya na champion ari cyangwa ni amarushanwa hari buriya gahunda yawe imeze ite? Iyo mbyutse njya petit déjeuner, njya kuri gym guterura. Nyuma yaho nk'iyo hari gym hari ikibuga gihari njya gushuta, nkarya nkaruhuka nimugoroba. Yego, hanyuma reka wenda twinjire mu kiganiro neza utwo n'utubazo tw'amatsiko. Wenda umuntu abahereyeho ubundi Osborn ni muntu ki, ni gute yubwira abantu? Ndi umuhungu ufite abavandimwe, ufite ababyeyi, umubyeyi umwe, ufite bashiki banjye bane na mukuru wanjye umwe. Hanyuma watangiye gukina basketball ryari? Kuki ari wo mukino wahisemo mu yindi yose? Natangiye gukina muri 2014. Inshuti zanjye niganaga nazo n'abatoza banshishikarije kugerageza kuyikina kuko nari ntangiye kuba muremure cyane, mpitamo kubigerageza ndabikunda. Ubwo umutoza ni nde wa mbere wakugira inama yo kuguforoma kuvuga ati wakwigire muri basket kubera indeshya yawe? Coach Mutoka na Coach Jesus bo banshishikarije kugerageza gukina basket. Watangiye se warayikundaga cyangwa ari undi mukino n'ubundi wikundiraga bisanzwe? Nakundaga football, nayo nakinaga ariko inshuti n'abo batoza bambwiye ngo nyine ntangira kwikunda. Igihe uri umwe mu bakinnyi bagize amahirwe, turakwibuka mu makipe nasiyonale yo hasi amanda 16 amanda 18, ugenda ugerageza n'igihe cyarageze uza kujya gukomereza muri Amerika, noneho kwiga hariya unakina mu buzima buba bumeze gute? Wigaga kuri iyo koleje, uheruka no gusoza n'amasomo, ubwo watubwira n'ibyo wasojemo? Ndavuga bimwe byo mu ishuri muri matsiri zisanzwe. Kwiga unakina byari bigoye, ariko ugerageza gukora schedule ya planning igihe amasomo ugomba kwigira n'igihe bitewe n'igihe practice ziri n'ibintu nk'ibyo. Ikindi ndangije kwiga muri masters muri business administration. Ubu ngubu ufite masters? Yego. Kubyihuse cyane wa? Uje rwose ubisoje byose? Cyane. Hanyuma se uri mu mwaka wawe wa mbere wenda nko gutangira nk'umukino nk'umupro kuko uvuye muri Amerika nibwo isuza muri APR. APR yo noneho ubu buzima bwo kuba umupro ni ubuzima bumeze bute? Ubusanga asabwa iki bitandukanye na bwa bundi wakinaga uniga byose ubitwara? Kuko uba ufite igihe kinini nta zindi nshingano ufite ari ugukina gusa, biba bigoye. Biba bisaba ko ukora ufite discipline, ukora imyitozo, ujya kuri gym guterura kugira ngo umubiri wawe ukomere utagira imvune. So nibyo duhoramo. Ozi, ndumva niba nibuka neza waje muri phase retour z'iyi shampiyona dusoje byanjye none bigukanye n'igikombe, nta gihe kinini byatwaye wese utangira gukina, ubona ari iki cyamufashije kuhita umeneramo muri APR? Kuko ndabyibuka bari bavuye muri bare hari ba Dario Hart baza mu style bose barabakinnyi bakomeye n'abandi basanzwe nka ba Bush, abo bose wenda navuga mujya gukina ku mwanya umwe w'ubusenta ariko iminota waje ari myinshi. Ni iki
cyagufashije kuhita umenera muri APR? Hari abakinnyi bari barimo nari nsanzwe nziranye nabo twarakinanye na mbere, hari abo twakinanye muri mu ikipe y'igihugu yatarengeje imyaka 18. So baramfashije nabo n'ubutoza. Hanyuma badutandukanyiriza byarangiye igikombe mugitwaye APR, kandi congratulations rwose kuko yegukanye back to back. Nubwo we ntabwo bitari uhari ariko waraje kumugezaho n'abagenzi bawe guhindura APR iva ku mutoza Mazin Truck ikajya kuri James Miller. Niki yaje ahinduramo kuko twese tubona APR none itangira kwirekura itsinda amanota menshi cyane, none itangira kudomina divisiri igatsinda kabisa yakonvense. Badutandukanyiriza wenda abo batoza aho batandukaniye kuko wageze amahirwe rwose yo kugutoza? Ntabwo byari byoroshye guhindura umutoza kuko twari dufite igihe gitoya cyane kugira ngo dutangire playoffs, kandi nibwo yaje. So byasabaga ko dukora amasaha menshi tukareba film tugakomeza gushyira hamwe. So icyo batandukanyeho ni uko wenda umwe yari mukuru akaba nyine adafite hari filozofi ziba zitandukanye nk'umuntu mukuru n'umuntu muto. Ni filozofi ubwo James Maye kubera ko ari mutoya ari filozofi ari modern. Yego, niko wavuga ko ari modern. Hanyuma uzi ubona ari iki mwarushije Patriote mwatsinze ku mukino wa nyuma mukegukana igikombe cya shampiyona mukanya twe tubikomeje ngo back to back? Twakurikije game plan twari umutoza yari yaduhaye, kandi dukomeza tuvuga ko intego kuko twari tuyizi ibyabaye muri BL ntabwo byari bishimishije, ariko twari dufite imbaraga zo ishyaka ryo kwikosora tukagira ikintu mu provinga BL zizaza. Hanyuma uzi shampiyona muri rusange, shampiyona y'u Rwanda wasanze iri ku ruhe rwego, iri kwiherevu ugereranyije n'abadiveriseri mugenda muhura za Patriote, za Rege n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye nka Kepler na za Tigers. Iragenda ikomera cyane ugereranyije n'ibihe byashize, urabona ko amakipe yandi ari kugenda azamura urwego rwa competition. Mbere hari amakipe nk'atatu yonyine yakompetaga, ariko urabona ko nka za Kepler nk'uko ubivuze n'izindi kipe ziri kuza zikomera. Hanyuma nibyo inzira wenda basketball y'u Rwanda irimo ni nziza, urabona ko iri no gutera imbere, ariko nk'abakinnyi nk'abatlete babibamo ubona ari iki kindi noneho gisabwa nk'ababifite mu nshingano nka federasiyo Ferwaba cyangwa se minisiteri bakongeramo imbaraga kugira ngo itere imbere kurushaho? Ni ugukomeza gushishikariza abafana kuza kureba imikino no kongera nk'ibibuga byo gukiniraho kugira ngo abantu bakomeze bagire bakubona aho bikorera imyitozo, kandi no kuzamura no gufata abana bato ugashyiramo igihe kugira ngo basket ikomeze izamuke cyane. Yego, wongeye kwisanga mu ikipe y'igihugu yahamagawe izatangira kwitegura qualifiers za Afro Basket ejo muri mu kwa 11. Wiyumvise ute? Waherukaga muri qualifiers nazo za Afro Chan muri Tanzania, ubu ngubu noneho twitege uzi umeze ute? Arakomerezaho cyane, ni ishaka ni n'amahirwe akomeye cyane gukina ikipe y'igihugu. Ndabishimira Imana cyane, kandi niteze ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo twikarifiye muri Afro Basket. Benshi wenda ni no ku mwanya wawe, benshi bahamya ko dufite ikibazo cy'umusenta kuri wa mwanya wawe n'ubundi, ubona rero tuzabigenza gute cyangwa se igihugu kizabigenza gute kugira ngo kidevelope abo bakinnyi benshi n'icyizere wumva abantu bagati nibyo ekipe nibyo irimo, wenda urebye uko yahamagawe n'imbaraga zongewemo, ariko ku kibazo cy'umusenta namwe muremeye ko ari ikibazo cyangwa hari n'izindi tactics mutoza yakoresha umusaruro ukaboneka? Umukino warahindutse cyane, ntabwo ikiri byandi bya kera abantu bajyaga nyine mu ntuza bakarundagurana, ariko hari tactics zindi umutoza yakoresha zigatuma bidufasha gukemura iki kibazo abandi babona ko ari ikibazo kandi kitari cyo. Hanyuma uzi wabikomojeho dutangira ukomoza kuri famiye yawe uvuga n'abasista barimo na Miss Shanita
ndumva niba ari hariho ubundi indeshyo muyikura he kubabyeyi sureshyo indeshyo ya 2014 2014 hanyuma ikava imo bikura kuhe mubyeyi kuri bombe ariko cyane cyane data ariho ni yego hanyuma indi man iyo udakina basketball buriya wari gukora iki nari mfite inzozi zo gukina umupira w'amaguru ariko basket yaraje bihindura muri iyo basket se byaje guhindura ufite intego zo kuzakina kugeza ku ruhe rwe inzozi ufite muri basketball urifuza kuzabona uzi kera yari itayarinze yarakinnye ku ruhe rwe ku rwego ruri hejuru urwa mbere rubaho rwose nizo nzozi zanjye z'umukinnyi wari wose nakina basket cyangwa indi sport iyo yaba yose arimo gukina kuri ku rwego ruri hejuru rwa mbere ruri hejuru so muri NBA ariko bitanashobotse no muri Europe n'ahandi hose ese buri ubona ari igihe kizagera nk'umunyarwanda akajya agakina muri NBA nk'uko tubona abanya Nigeria abakongomani n'abandi bagiye batandukanye cyane ko ntago hambere ntago twabonaga abakinnyi benshi bo mu Rwanda bajya gukina hanze nko mu makoreje yabo yaho ariko ndabizi ko bishoboka cyane kandi ndabyizeye ko bizakunda ko hari abanyarwanda bazakina muri NBA hanyuma uzi tugenda tugana ku musozo ugaragara nk'umwe mu bantu batuje bavuga make muri local room ukunda guciringa nande ninde nshuti yawe muri ape akinnyi bose ni inshuti zanjye ariko uwo dukunda kuba ducenga cyane ni Chris Ruta nawe ni umusore buriya ubona ute kuko nawe navuga ko ajya kugira parikuru imwe nawe umwaka wa mbere w'ubwo pro nawe avuye muri Canada niba nibuka neza ubu nawe yari umukinnyi umeze ute uri ku ruhe rwe afite umukinnyi mwiza kandi afite potential nini afite heza hazaza hanyuma se uzi kwidagadura kwe bidagadura te iyo utari muri basketball niki kindi kigutwara umwanya ibindi bintu ukunda bi apart ya basketball nkunda kuba ndi kumwe na famiye n'inshuti ikindi nkunda golf umukinnyi wa golf ujya unyuzamo se ukajya kuyikina cyangwa kuyireba bisanzwe rimwe na rimwe rimwe nyinjizamo nkakina uranayizi buriya nagera nawe umuntu yizi ni umukino ugoye cyane itaniye n'indi simu abantu bavuga biriya ziriya kode zabo zo kujyayo wambaye ipantaro watebeje buri ujya ubibasha ukajya gukina golf watebeje ntabwo niyo rules zawo rero ntabwo ugomba kuzubahiriza hanyuma message yawe rero ku banyarwanda dusoza ejo munini ekipe y'igihugu n'abakunzi bawozi muri rusange bakomeze batubi inyuma badusapotinge tubijeje ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tugere muri afro basket kandi tunayitware birashoboka hanyuma aperi bigeze kubikomozaho gatoya ko bare ntabwo yigeze igenda neza ntabwo bageze muri conference uyu mwaka iyo muri hariya muganira nka aperi ejo bundi mufite n'ubuyobozi bushya ejo bundi nabonye babakira ndavuga abayobozi bo hejuru mu bamurikira igikombe umwuka uri mu bakinnyi uri muri aperi indani muvuga iki bare muyitekerezaho iki kuri inshu turi excited ufite esprit nyinshi gutangira imyitozo tuyitegura kugira ngo tugaragaze ko hari izindi mbaraga dufite kandi dushobora kugera kuri no kwitwara murakoze cyane murakoze